Hello, nizere kumeze neza cyane. Karibu naringukumbuye muri Easy Delicious. Hanyuma turagarutse n'izindi hasete nziza cyane bimwe mu bintu wagerageza. Yewe ni ibintu nkunda gukora. Ndabikora nkabigusangiza hanyuma nawe wabikunda ukaba wabikora nkako. Iyi nkoko rero uri kubona hano urebe ukuntu imeze neza. Urebe bino byose uhita ubirya nk'uko nguko nyine ubona ndi kubirya. Kandi ikaryoha cyane. Isa neza nta sahano ukeneye nk'uko uri kubibona. Ikindi ni Easy Delicious. Ukuntu ikora rero, ukeneye izi poivron uri kuzibona hano, bazikaze zihagaze gutya ari tureture nk'uku nguku, nibwo dusa neza. Utu ni udutunguru tw'utubabi twatundi tureture, hanyuma mfite na tungurusumu. Tungurusumu urabizi ko guteka ntayo ifite, mba numva ntazi uko bimeze, noneho nkagira n'inkoko. Inkoko rero ukuntu tugiye kuyikata, ngiye kugerageza, ni agakuku gake kari karasigaye. Navuze reka ndeke kukavanga n'ibindi nkakoresha ibi. Ngiye kugerageza nayo nyikati ari karekare nk'izi poivron. Ni pondeze nayo nayirunze. Kubera ko nyikeneye ari duto dutoya, ndi kuyikata gutya kugira ngo ise naho iza kuba inanutse itaza kuba nini cyane kurusha iyi sahane ubona turi kuyiriramo. Voilà, ni Easy Delicious. Ibi wabikora kwa kundi wenda ufite akarori kadakomeye kadasaba guteka ibintu byinshi, noneho ukabikora cyangwa uramutse ushaka gukosora abantu ukabategurira utuntu twiza ukabikora nka starter. Hari n'ibindi wateguye, biraryoha, bisa neza, kandi ni ibingibi rero dukeneye cyane. Noneho urabona byinshi ni icyatsi, kugira ngo twongeremo akabara k'umutuku reka nze turaza gushyiramo urunyanya. Uriko ufite poivron y'umutuku niyo wakoresha, njye kuko nayo mfite ndakoresha urunyanya. So ngwino umwereka ukuntu mbigenza. Ipano uyu munsi turakoresha aka ngaka gatoya, niko nkeneye kubera ko ibyo ngiye guteka birakwirwaho. Amavuta ayo ushaka, ayo utekesha nyine asanzwe niyo nanjye ngiye gukoresha, yanjye asanzwe ntabwo ari ayanjye, ni amavuta naguze ngiye gukoresha. Reka dushyiremo nk'aya ngaya. Amavuta uri kuyabona rero ukuntu angana, araringaniye. Namara gushya neza turashyiramo inkoko yacu, hanyuma inkoko tugende tuzishyiramo gutya. Turazihorera gutya kugira ngo tudahita tubigaragura cyane zikazana amazi kandi atari ngombwa. Ngabanziretse gutya rero, uruhande rumwe nirufata irangi ryo duhindura tugenda tuzubika. Nanone hanyuma mu gihe inkoko ziri gushya ikame ntegura utunyanya ndibuze gushyiramo no kugira ngo zizanemo ibara, ariko hari n'ukuntu ziri buhite zoroshya ibiryo byacu. Ndayishaka rero zihagaze gutya, ntabwo ari ngombwa ko dukuramo iby'imbere, nabyo ni byiza, ni intungamubiri, ahubwo ndagira ngo tuze kuba ari dutoya. Ndabona nshatse nakoresha n'inyanya ebyiri cyageze, ariko mbere yo kuzindura reka tubanze gushyiraho black pepper kugira ngo ninyubika ibe ijyamo ibirungo. Kugira ngo umenye ko byageze n'uko zitangira guhumura
wumva bimeze nk'izenda gutangira gushirira ku mpumuro yayo ariko urabona ko zitashiririye mu gufata irangi wumva iyo uzihindukije washyizemo black pepper gutya uri guhita ihumura neza kubera ko iri kugera ku muriro nayo nyine ikaza gushyirana na ya nkoko yinjiramo imbere ariko ibi ndi gukora ushatse wahita unagaragura n'ikimamiyo ntabwo ari ngombwa kuba ufite nawe kano kantu nuko karanyorohera gatuma nyine ntazigaragura cyane igihe zitarafata irangi neza hano rero dushobora gushyiramo tungurusumu nkunda tungurusumu nyinshi wowe wagenda ureba bikuryohere nawe ijyanye nawe bihita bihumura neza cyane twara hano rero reka dushyiremo na paprika wayibonye ni iya carrefour nawe uyishaka wagenda ukayigura haba harimo aho wanyuze utwe duke cyane cyangwa nyinshi kugira ngo byihute gusa paprika ngiye nyishyiramo kugira ngo bise neza bise n'ibinahumura ariko utayikunda wayihorera hari abantu bagira arebije kuri paprika ubwo uramutse uyigiraho wayihorera ubona ko nanashyizemo nkeya ntabwo ari nyinshi cyane noneho reka dushyiremo na tirimerike nkeya aho tugeze hano inkoko yacu yahiye ntabwo rwose igikeneye gushya birenze hano wenda reka nguhe urugero nk'aka ngaka tugaka turebe urabibona ko yahiye wayibonye ariko uramutse ufite ubwoba utinya kwishya neza ushobora gushyiramo utuzi gusa reka tubanze dushyiremo ahubwo bya bindi byose ibitunguru uyu munsi nakoresheje tuno tw'utubabi impamvu mbishyizemo ntinze ni uko ntashaka ko izi puwavuro zishya cyane hano ubishatse wakongeramo amavuta kugira ngo zishye neza ariko ngiye gushyiramo utuzi duke cyane kugira ngo zitaza kuba zumagaye hano biratuma na za puwavuro zisya kandi neza n'uturongo natwo tubashe kuzinjiramo neza ndabona nakongeramo na tamiriki gakeya n'indi paprika nibyo birungo by'ifu turi bukoreshe byonyine ubona ko twa tuzi ntabwo mu by'ukuri tuba tukigaragara ahubwo ikintu ntibagiye gushyiramo n'umunyu ubona ko uko maze gushyiramo bino birungo nonaha nshyiremo utundi tuzi dukeya ni ukugira ngo mbese uturongo dukomeze twinjiramo neza n'uyu munyu ukizemo ubashe gukora neza
Hano imboga ushatse hano wazishyiramo ushobora gushyiramo imiteja ushobora gushyiramo udukaroti dukase ari duto nuko ngiye nahisemo gukoresha amapuwavuro ufite puwavuro y'umutuku ukayikoreshaho noneho biba bisa neza cyane naho hano rero uri bukaza nyanya twakase ngiye kuzirambikaho gutya kuko si ngombwa ko zishye cyane ngiye kuzirambikaho dupfundikire ni ukugira ngo aya mazi akame umwuka niwo ugiye guhisha zino nyanya nizereka nzishyireho akunyu noneho utu tuzi nidukama ibiryo byacu biraba bihiye rwose hano ngabanyije umuriro kugira ngo nyihe umwanya ibe ibira ibirungo byinjiremo n'utu tunyanya tube duhishwa n'umwuka hanyuma mu gihe bino biri kuba ngwino dutegure isahani tubyaruriraho so isahani y'ibiryo byacu rero tada uyu munsi turarya ibiryo turya n'isahani ikintu dukeneye kuri iyi sahani ni ibingibi leti uraziza ariko usanzwe uzimenyereye ikintu rero tugiye gufataho turareba leti nini imaze kuzoza nkiyi ndabona ari isahani nziza nziza umva ibi bintu biraryoha kubiryiriramo hano gutya urumva uburiye ibiryo byiza bizima bifite intungamubiri ntago ujya koza ibintu by'amasahane mbese ni utungu n'ibiryo ugahita ubirya nabyo byose ibiryo tugiye kwarurira hano ku isahane yacu ntago birumuka neza nashyizemo utuzi dukeya ndapfundikira kugira ngo tuhihe umwanya ngwino urebe ukuntu bimeze ubundi duhite twarura voila wowe ukunda ibintu byoroshye ushatse wahita ubyarura gutya ariko si ngombwa urabona za nyanya zihise zishya impamvu nazishyizemo no kugira ngo aka kabara k'umutuku uri kubonamo kabe gahagije kandi inyanya ni nziza nazo ziryoshye ibiryo ni nk'aho tugiye kurya salade irimo inkoko bino bintu uramutse ukora siporo akaba ari byo wirira uba ubonye poroteyine iva mu nkoko ukahirya imboga muri izi ngizi twashyizemo ndetse n'isahane nayo ni imboga ukaburiye neza rwose umeze neza ibi ngibi rero abantu bose ari abantu bari kuri regime abatayiriho ibi ngibi abantu bose babyiyumvamo urabyarura ukabishyiramo gutya ku buryo nujya kurya wirira gutya nyine ni tacos ariko zikoresheje imboga fata isahani yawe ukarura gutya ariko rero witonde urumva isahani yacu ni ibiryo nayo ishobora gushyuha ugashya ubona utu tuntu dukoze rero ntabwo uba ukeneye byinshi ukadukora ufite nk'abashyitsi akaba ari two tuba dusitati tuba dusa neza pe tuba dusa neza abantu baba bariye neza cyangwa se ukadukora noneho ukabikora ari byinshi ku buryo aribyo abantu barya ariko wakoze n'utundi tuntu ku ruhande nuko abantu baba bariye neza voila izi delicious turya kahe akabanza ko hagati umva hano uburiye neza pe uburiye salade uriye ibintu byose umva biracyashyushye kamenetse bihore ntashya nibimara guhora turatestinga wumve ngewe ndabizi nsanzwe mbikora biraryoha ariko ndongera nkumvire ntabwo nagusuzugura voila ntabwo ndagira ku nyama ariko ibiryo biraryoshye pe noneho biri fani nyine kurya gutya sinzi niba ari njye ukunda kurisha intoki gusa ibiryo byiza mwariye mutifunze reka dushyiremo agasenda harimo akantu gapika nk'agasenda ntabwo ndabyibujije ku munwa kuko ukuntu biryoshye
za puwavuro zahiye neza uko bikwiye mbese ntizasaye umva biraryoshye ako gasenda noneho ko kari kubiryoshya kurushaho is it delicious nta kindi navuga kanyibakanye mahano nese ubuntu ubwira iki ni ukuri mbaza amagambo gusa uzabigerageza uzumve na kuko biraryoshye pe kandi ikintu kiri fani ni uko murya gutya ugafata gutya ibi nyine ntabwo ari byaryo byo kurya wifunze ni ukubirya uri guhavinga fani n'abantu inshuti zawe abajama mukirira gutya biraryoshye icyo gihe nyine gahunda bari kurya mukirira gutya biraryoshye no kubyakiriza abashyitsi b'abajene kuko abantu bakuru bashaka kubona ibintu byo guterura amashu gutya bikabacanga ariko umva niba ari umuntu mukuru w'umusirimu nawe naturya azadushima se baye kugira ngo mbone n'uko ndya n'utu dusigaye gusa icyo mbonye umuntu wamugenera nibura nka dutatu wakora twinshi duhagije ku buryo muturya mu gahaga niyo mpamvu natwise ko ari sitata kuko umuntu ariye kamwe ari kunywa ashobora kongera kurya nka nyuma y'iminota 30 n'ako kanya yahita arya mbese ni utuntu two kubanza guha abantu ukabatera apeti ntibahage bagashaka kurya ibindi uri kubyumva uzagakura ufite pati mana umva bye kuko ibi bintu biri so easy delicious nizeye kuzabigerageza bitavuga ko kamera nirire